aka kanya ubu tuvugana nibwo perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye amaze gukora ikiganiro kuri France 24. France 24 ni televiziyo ikomeye y'Abafaransa. Ni ukuvuga ngo ndagira ngo tunyuremo turebe mu bibazo bagiye bamubaza n'uburyo yagiye abisubiza, aho byaje no kugaruka ku mutekano w'u Rwanda na Kongo n'imibanire y'aka karere kacu k'iburasirazuba muri rusange. Ikibazo cya mbere umunyamakuru yatangiye amubaza ati ese koko uko mu gihe cyashize mwatangazaga ko u Rwanda rwitegura kubatera, ese koko u Rwanda ruracyafite iyo gahunda yo gutera u Burundi? Noneho uno Neva perezida Ndayishimiye aravuga ati yego rwose, adaciye ku ruhande aravuga ati yego u Rwanda rurimo gutegura kuba rwatera u Burundi. Ni ukuvuga ngo ariko aravuga ati gusa kubera ko u Rwanda we nyine ahamya yuko u Rwanda rufite intambara muri Kongo, nyine muri Kongo. Perezida Neva niko yemeje, aravuga ati ariko kuko bafite intambara muri Kongo ntabwo bahita batera u Burundi, ntabwo izo ntambara zose bazirwanira icyarimwe. Ati ariko turabizi, amakuru turayafite ko ino ntambara yo muri Kongo nimara kurangira bazahita bakurikizaho mu Burundi, natwe bakadutera. Nyine arimo perezida Neva akomeza kwemeza yuko u Rwanda rufite gahunda yo kuba rwatera u Burundi ruciye muri Kivu y'Amajyepfo. We nyine niko yahise asubiza. Noneho ikibazo cya kabiri umunyamakuru wa France 24 yamubajije ati ese koko abasirikare b'u Rwanda mwarabiboneye muri Kivu y'Amajyepfo, murababona neza ko ari abasirikare b'u Rwanda? Neva arabyemeza, aravuga ati yego, kuko twebwe u Rwanda n'u Burundi turaziranye. Ati ni ibihugu turabanye, turaziranye. Abasirikare b'u Rwanda twarabiboneye, barahari muri Kivu y'Amajyepfo, niko perezida Neva we yatangaje. Noneho ikibazo cya gatatu nibwo umunyamakuru yahise amubaza ati ese uheruka kuvugana na perezida w'u Rwanda ryari? Noneho Ndayishimiye Evariste yahise avuga ati haciyemo igihe kinini tuvuganye. Yavuze ati haciyemo igihe kinini tuvuganye, ati ubwo duheruka kuvugana twagarutse nyine ku kibazo cy'umutekano uri hagati hariya muri Kongo, muri Kivu y'Amajyepfo n'iy'Amajyaruguru, ku mutekano mukeya wo muri Kongo, ndetse twongera kuvugana ku kibazo cy'abantu b'Abarundi. Hari Abarundi bagerageje gukora kudeta muri 2015, harimo General Niyombare. Noneho kudeta irapfuba, bahungira mu Rwanda. Aravuga ati rero twaganiriye kuri abo Barundi ko agomba kuzabansubiza akabohereza mu Burundi, atariko haciyemo igihe kinini tuvuganye. Umunyamakuru yongeye kumubaza ati ese perezida w'u Rwanda ntabwo mwizera? Noneho ubwo ngubwo Neva nawe ahita avuga ati, aramusubiza ati buriya icyizere gituruka ku bikorwa. Nyine ari gushaka kuvuga yuko kuba bari abantu b'Abarundi, kuba bari abasirikare b'Abarundi bahungiye mu Rwanda bari bagiye gukora kudeta mu Burundi, kuba atari abasubizwa, ubwo ngubwo nyine bituma atizera perezida w'u Rwanda His Excellency Paul Kagame. Noneho ikibazo cya gatanu nibwo uno munyamakuru yahise amubaza ati ese ko Sadeke, ko abasirikare ba Sadeke batangiye gutaha bava muri Kongo bagenda, kandi bikaba bivugwa yuko u Burundi namwe mufiteyo ingabo zigera ku 10,000. Mwebwe mwaba mwitegura kuba namwe mwakura ingabo muri Kongo zigataha zigasubira mu Burundi? Noneho Neva ahita amusubiza ati oya, ntabwo dufite gahunda yo kuba twakura ingabo muri Kongo, kubera ko dufitanye amasezerano. We nyine perezida Neva ari kuvuga ko yavuze ko Kongo n'u Burundi bafitanye amasezerano yo gutabarana mu byago. Avuga ati twebwe tuzakura ingabo muri Kongo ari uko Kongo ibi twisabiye. Kongo nidusaba yuko twakura ingabo muri Kongo, nibwo tuzashobora kuba twakura ingabo zacu muri Kongo zigataha mu Burundi, kuko umutekano uzaba umeze neza muri Kongo. Noneho uno munyamakuru ku kibazo cya gatandatu yahise amubaza ati mu kwezi kwa kabiri ikinyamakuru Reuters cyatangaje ko mu 2023 ya mwebwe nyine
yambuye abarundi na FARDC n'iriya mitwe yose bafatanya za FDLR na Wazalendo babambuye Kivu y'Amajyepfo. Noneho ati muri iyo nkuru ya leta yavugaga ko abarundi abasirikare b'abarundi bahise bava muri Kongo, hari umubare munini w'abarundi bahise bava muri Kongo bagataha bakajya mu Burundi. Noneho ahita amubaza ati ese nibyo kuko baratashye cyangwa muracyafiteyo abasirikare bagera ku 10,000? Noneho Neva aramubwira ati nta basirikare bacu bigeze bava muri Kongo. Aravuga ati twebwe turacyafite abasirikare muri Kongo kubw'amasezerano bifitanye na leta ya Kongo yo gutabarana, kubw'ibihugu bifite amasezerano yo gutabarana, nta basirikare twigeze dukora muri Kongo. Noneho ariko kubyo kumubaza umubare, Perezida Neva nk'uko mubizi nyine kuko aba ari umusirikare ntabwo yigeze amubwira ati dufite yaba naba, gusa we yamubwiye ati yasubije umunyamakuru wa France 24 aramubwira ngo nta basirikare dufite muri Kongo. Ku kibazo cya karindwi uno munyamakuru yamubajije abaza Perezida Neva, yamubajije ati ese ku gihombo Uburundi bwagize cy'abasirikare baba baraguye muri Kongo muri zino ntambara za M23 ndetse na FARDC byo urabivuga hiki? Noneho Perezida Neva aravuga ati, arasubiza ati ni nko kuvuga ati nta kundi byagenda kuko abasirikare bajya kujya ku rugamba bazi neza ko bashobora kuhasiga ubuzima. Noneho amubwira ati si n'abantu gusa, intambara irahombya n'amasasu aba yaguzwe, ibintu byose intambara irahombya. Niko yasubizaga nyine avuga ati nta kundi byagenda. Noneho ikibazo cya munani umunyamakuru yahise amubaza ku kibazo cy'impunzi z'abakongomani bagera ku 70,000 bahungiye mu Burundi. Amubaza ati se noneho izo mpunzi murazivuga iki, bimeze gute, mwari mwiteguye kwakira impunzi, bimeze gute nyine kugira ngo Neva agire icyo abivuga. Aramubwira ati ntabwo twari Perezida Neva arasubiza ati ntabwo twari twiteguye kwakira impunzi, atariko turacyakomeje kubafasha. Abarundi dusanganywe umuco wo gufashanya no gusangira. Ati tugenda tubwira imiryango yo mu Burundi ikabafasha kugira ngo babashe kubaho. Ati ikibazo twanakimenyesheje leta ya Kongo. Aranavuga ati First Lady Madamu wa Kisekedi aherutse mu Burundi ahura n'izo mpunzi, araziganiriza, abaha n'ubufasha, ababwira ko bagiye gukomeza kubafasha. Noneho ikibazo cya nyuma uno munyamakuru wa France 24 yabajije Perezida w'u Burundi, yamubajije ati ku kibazo cy'uburenganzira bwa muntu mu Burundi kimeze gute? Ati amakuru atangazwa n'ino miryango ishinzwe uburenganzira bwa muntu, Human Rights, ivuga yuko mu Burundi nyine ntatari umutekano w'abantu neza, nyine ubwisanzure, atabara hari abantu benshi bafungwa, abandi bakagirirwa nabi bakicwa. Ati bimeze gute icyo bivuga ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu? None nibwo uno Perezida Neva Evariste Ndayishimiye yahise amubwira ati ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu mu Burundi burahari, ubu ibintu bimeze neza. Ahubwo abo bantu batangaza ibyo bintu bazaze babitwereke, batuzanire icyo kirego maze tukibasubize, batubwire babidusobanurire neza. Perezida Neva yemeza yuko uburenganzira bwa muntu mu Burundi bumeze neza. Nicyo kiganiro President Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yagiranye na France 24. Wibuke gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubane umunsi ku wundi. Ciao.